Bugingo TV One. Reka tubasuze cyane nshuti bavandimwe, tubifurize amahoro y'Imana, tubifurize kugubwa neza cyane, kandi dukomeze kubabwira ko tubifurije amahoro menshi cyane. Ni Jean Paul ku Bugingo TV One, kandi wongeye kubifuriza igitondo cyiza. Mese koko urukundo nurwatumyuva mwizuru. Hanyuma uyu ni umunsi wa mbere kandi utangira icyumweru. Ni umunsi w'itariki 12 z'ukwezi kwa munani. Uyu ni umunsi rero nzindutse nshaka kubagezaho amakuru akomeje kugenda aca ibintu hirya no hino. Ukaza mu isi aho umuhanzi ukomeye cyane, umuhanzi w'icyamamare, abarundi bo baravuze ngo ni umuhanzi rurangiranwa, hanyuma mu Giswahili ho baravuze ngo ni mwimbaji mashuri, umuhanzi w'igitangaza, umuhanzi w'ikirangi, bari rukwiye kwiturwa kubambwa ku musaraba. Uwo ninde? Uwo nta wundi, ni umuhanzi Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ngira ngo mwese muramuzi, n'umwana ukivuka ngira ngo atangira kwiga kuvuga, atangira kumenya indirimbo z'umuhanzi Israel Mbonyi. Hagati y'ibisambo kuguranwa baraba guhabwa wa mbere mu Bayuda. Hanyuma uti Israel Mbonyi byagenze bite? Reka mbanze ngusabe ukande subscribe, wowe utarakanda subscribe ngusabe no gukora ku kazogera gafite amatwi, kugira ngo mu by'ukuri ujye uhabwa imenyekanisha notification mu rurimi rw'icyongereza, cyangwa se notification mu rurimi rw'igifaransa. Hanyuma niba utarakanda subscribe ukaba utaradusangiza ibitekerezo, mu by'ukuri waba urimo urakererwa cyane. Utese Israel Mbonyi bimeze bite? Israel Mbonyi ubu uyu mwanya tuvugana ari kubarizwa mu gihugu cya Kenya, aho amaze iminsi igeze hafi kuri ibiri ari mu gihugu cya Kenya, ndetse kandi akaba azava mu gihugu cya Kenya, aho arimo arakorerayo ibintu bidasanzwe cyane, aho arimo arashimisha cyane imitima y'Abanyakenya ku rwego uyu mwanya turimo tuvugana amakuru atugeraho aravuga ko ibihumbi n'ibihumbagaza by'abantu, cyangwa se abo twavuga uruvunganzoka rw'abantu, rurimo rurakandagiranaho cyane cyane, rufite amatsiko yo kureba uyu muhanzi Israel Mbonyi ukomeje kunyeganyeza imitima y'abantu benshi. Mbibutse ko uyu muhanzi ni umugabo guhamya Kristo, ariko mu by'ukuri aracyari ingaragu, aracyari umusore. Ni umwe mu basore bagiye bakora ibiterane byinshi, kandi ni umwe mu bahanzi b'abanyarwanda uri ku ruhembe rwo hejuru mu bigendanye n'ibitaramo, kwitabira ibitaramo byinshi haba muri Afurika ndetse no mu migabane itandukanye. Akaba ari n'umwe mu bahanzi umwe rukumbi wigeze yitabira igitaramo kigeze kibera mu murwa mukuru wa Israel, akajya kunezeza imitima y'Abanyayisiraheli.
yitabiriye biterane za Canada ndetse n'ahandi muri Amerika. Ariko noneho uyu munsi arimo arashimisha imitima y'abanyakenya. Reka mbanyurize mu amaso ngira ngo nuza kureba uraza kubona amafoto, turaza kugenda tuyakwereka mu by'ukuri y'uburyo arimo araperforminga hariya mu gihugu cya Kenya. Hanyuma iki gitaramo rero, iki gitaramo yitabiriye hariya mu gihugu cya Kenya kikaba ari igitaramo kizwi nka reka ndebe neza kuri screen zanjye, aho iyi nkuru ushobora kunyaruka rwose ukayireba. Aya ni amakuru Israel Mbonyi we ubwe ku giti cye yitangarije, hanyuma ashyikiriza inkuru umuhanzi umwanditsi w'igitangazamakuru kimwe arashishimura inyandiko, aho yagize ati umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Israel Mbonyi yakiriwe kandi atanga umusogongero w'igitaramo cye agiye gukorera muri Kenya. Mu ruhererekane rw'ibitaramo by'urwenya bizwi nka Churchill Show bisanzwe bitambuka kuri televiziyo ya NTV iri mu zikomeye mu gihugu cya Kenya. NTV ni televiziyo ikomeye muri Kenya ifitwe n'ikigo Nation Media Group. Uyu muhanzi wamamaye mu ndirimbo zirimo ni Nasiri yakiriwe n'ibihumbi by'abantu bari bitabiriye iki gitaramo cy'urwenya cyabereye ahitwa Kamvur Grounds mu mujyi wa Nairobi mu ijoro ryo kuri uyu wa gangaye. Ngira ngo iki gitaramo arimo aragitangira yagitangiye mu ijoro ryo ku wa gatanu icyumweru gishize, ariko na n'uyu munsi akaba akirimo arakora ibintu bikomeye. Iki gitaramo cyabaye gifatwa n'amashusho imbona nkubone live recording, kuko ibikorerwamo byose bitambuka kuri iriya television, hanyuma ubundi hagashya. Umunyarwenya Daniel Churchill Ndambuki utegura ibi bitaramo bya buri kwezi yagaragaje ko yishimiye kwakira Israel Mbonyi muri Kenya, kandi asaba abitabiriye iki gitaramo kuzamushyigikira mu gitaramo akorera muri iki gihugu kuri uyu wa gatandatu. Urumva ni uwa gatandatu washize, ariko ntabwo Israel Mbonyi yari ari wenyine. Uretse Israel Mbonyi wagaragaye muri ibi bitaramo, abandi bahanzi bakomeye muri Kenya muri kiriya gihugu n'ubundi bagiye bagaragaza imbamutima zabo kuri uyu mugabo Israel Mbonyi. Hanyuma muri ibi birori byo gufata aya mashusho ya kiriya gitaramo mu by'ukuri byari biri mu rwenya, by'ukuri byabaye ngombwa yuko abantu baseka baratembagara, kuko hari harimo ibintu by'imirire n'iminyweri. Hanyuma muri ibi bitaramo bya Churchill Show byagiye bitambukamo, urumva n'abanyarwenya buriya nyine bakomeye. Ariko nkiri aha ngaha ndagira ngo nibaze, ese kuba umuhanzi w'indirimbo z'Imana gospel, kuba yakina na filime abantu mubyumva mute? Ese usibye ibyo
kuba waba umuvugabutumwa ukaba n'umukinnyi w'amafilime, kuba waba pastor ukaba n'umukinnyi wa filime n'urugero, cyangwa se ukaba n'umukinnyi ukina komedi usetsa abantu nyine urwenya, ukabikora nk'akazi. Mbese wowe udukurikirana ubona ibyo bintu, wowe uko byumva, dusangiza ibitekerezo. Mbese ubona umukristo yarakwiriye no kuba n'umukinnyi wa filime? Ese wowe iyo urebye ubona umuntu w'umukristo yarakwiriye no kwitabira ibitaramo by'urwenya? Tujya tubona hano mu Rwanda ibitaramo bisetsa abantu, ukabona abantu bitabiriye kandi babijyamo bishyuye, bakishyura amafaranga yabo bakajya guseka, ukabona nk'umuntu baramwakiriye rwose asekeza abantu baratembagaye, yewe wajya no kubona ukabona bamuhaye na cash. None se ndibaza, mbega buriya wowe tuvuge n'urugero nka Israel Mbonyi aje nk'ano mu Rwanda, tuvuge n'urugero yagiye nk'aho muri Kenya, gusa mbibutse ko ntabwo Israel Mbonyi ntabwo ariho honyine biteganijwe ko agomba gukorera ibitaramo nk'ibi, kuko nyuma yo gutaramira muri Kenya uyu muhanzi agomba kunyeganyeza imitima y'abantu benshi mu gihugu cya Uganda, ku itariki 24 z'ukwezi kwa 8 azaba ari ahitwa Millennia, Millennia Grounds cyangwa se Millennial Grounds mu gace ka Lugogo, kandi ku itariki 25 n'ubundi z'uku kwezi uyu muhanzi Israel Mbonyi azaba ari no muri Mbarara hariya muri Uganda. Ikigeretse kuri ibyo wenda ntabura kubabwira nuko muri iki gihugu cya Kenya aho Israel Mbonyi ari yajyanye na team y'abantu bageze kuri 15 bazamucurangira bakanamufasha mu majwi. Umva umusore uba warakoze ikofi, umusore uba yarariboshye yararihambiriye, ariko buriya abamutumiye bamuhaye babayojeje igitiyo. Hanyuma ndimo ndareba cyangwa se ndimo ndanyuzamo amaso muri iyi nkuru ivuga kuri Israel Mbonyi, ariko nari ndimo mbabaza ngo nimumpe ibitekerezo, nimusangize ibitekerezo bantu mukurikirana Ubugingo TV One. Ndagira ngo rwose mbabwire ntimukihererana ibyo bitekerezo, ibitekerezo bidufasha kumenya aho twakosheje tukazahakosora mu bindi bihe bikurikira, kuduha comment, kuduha ibitekerezo mu by'ukuri ni inyunganizi ikomeye, kuko iyo umuntu ataguha igitekerezo ntumenya icyo wishe, ntumenya n'icyo wakijije, ikindi ntumenya niba urimo uramuha ibyo umutima we wishimiye cyangwa se umutima we utishimiye. Kuduha ibitekerezo bidufasha gukosora imikorere yacu, imivugire yacu, imico n'imyitwarire, ibyo byose mu by'ukuri biradufasha. Rero reba muri comment uduha ibitekerezo, ari abantu njya sohora inkuru yarangiza akanyura kuri nimero yanjye, ibitekerezo bye akabishyira kuri nimero yanjye mu by'ukuri mu gikari, ariko burya nta kintu mu by'ukuri ubufashije bagenzi bawe, kuko hariya biriya bintu tuba twabishyize kuri public kugira ngo nubibona
utambutse ibitekerezo byawe hanyuma n'abagenzi bawe nabo ubafungure ubahumure amaso imitekerereze twungurana iki ibitekerezo hanyuma gerageza urebe muri comment uvuge hanyuma utange igitekerezo kuba waba umuhanzi kuba waba umuvuga butumwa uzwi kuba waba umupastori kuba waba bishop ukanaba numwe mu bakinnyi bakina neza filime ariko ari nk'akazi ukabikora nk'akazi kuri wowe kandi kagomba kugufasha yewe atari no kuvuga ngo ni za filime z'Imana izo twita filime za gospel ariko ukaba nyine ibi bintu bikaba ari nakazi kagomba kugutunga kagomba kugufashiriza umuryango kagomba kukwigishiriza abana kagomba kugufasha nyine mu buzima bwawe ufite impano icyambere yo gukina filime neza kuba wasetsa abantu wabishobora no kuba wafiringa wakatinga ahantu runaka kandi ukazigisha abugambi abugomba kwigisha ubundi ibi bintu mu byukuri bitwaye iki reba hepfa aho ngaho muri comment uduhe ibitekerezo ikigeretse kuri ibyo ese imyitwarire y'abahanzi by'umwihariko muri gospel abahanzi ba gospel imyitwarire y'abahanzi muyibona mute ni gute umuhanzi nyarwanda umuhanzi w'u Rwanda ni gute ashobora kuririmba kandi ibyo aririmba bikanamuhesha ubukire ni iki yakora mubona ari iki yakora kuko indirimbo ziba zasohotse ziba zagiye hanze muba mwazumvise ndetse no kuvuga ati ziraryoshye muba mwabivuze ati ziraryoshye ariko se noneho mubona ni mudusangize ibitekerezo ni gute umuhanzi nyarwanda uririmba indirimbo zihimbaza zikaramya Imana ni gute zanamufasha kugera ku rwego yaba no mubakire yaba no mu bantu baba bo kwifuzwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko haba mu kuba yafasha impfubyi kuba yakishyura abantu mituwe mbese mu yandi magambo ntabe uwo kuba akeneye gufashwa gusa ahubwo akaba n'uwo gufasha mubona ari iki cyakorwa reka mbahe urubuga rw'ibitekerezo muze kureba muri comment mu byukuri mudufungura amaso hanyuma mutubwire icyo umuntu yakora hanyuma hirya ya Israel Mbonyi ubu tuvugana umuhanzi Arine Gahongayire nawe arimo arabica bigacika mu gihugu cy'Ububiligi uyu muhanzi Arine Gahongayire akomeje nawe kuvugisha benshi muri kiriya gihugu cy'Ububiligi aho akomeje kugenda agaragaza imbaraga afite mu kubaka icyizere mu bijyanye no gushimisha imitima y'Ababiligi aha uyu muhanzikazi wamenyekanye mu ndirimbo zo guhimbaza Imana witwa Arine Gahongayire ni umwe mu bahanzikazi b'abanyarwanda ariko mu by'ukuri bagiye bubaka imitima y'abantu cyane bagiye bubaka imitima y'abakunzi b'indirimbo zihimbaza kandi zikaramya Imana uyu muhanzi rero uyu mwanya tuvugana akaba arimo aragenda yigarurira imitima y'abanyabubirigi benshi ngira ngo
umunyamakuru hano gatoya yaganiriye n'umunyamakuru aho yagize ati umuhanzi kazi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Aline Gahongayire yatangaje ko yatangaje abahanzi ba mbere bazahurira mu gitaramo cye cy'umugoroba w'agaciro agiye gukorera mu mujyi wa Bruxelles mu Bubiligi mu gihugu cy'u Bubiligi kizaba ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 abivuze mbere abivuze mbere kabisa hanyuma kandi uyu muhanzi Aline Gahongayire akaba numwe mu bahanzi mu byukuri ubuzima bwabo busa naho buri kugenda buhinduka kugenda buhinduka kubera byukuri uko namwe muzi nyine umubiri uhinduka aho mu byukuri yarazwi nk'umukobwa nka mushiki wacu mu byukuri ubyibushye ufite umubiri mwiza ariko uyu munsi arimo aragenda ashiraho bitewe n'ikibazo ngo cya kanseri mu byukuri yagize ngira ngo ibyo aribyo byose tuzagenda dukomeza kubagezaho amakuru ye ariko Aline Gahongayire n'umwe rwose mu bahanzi bazwi haririmbye indirimbo zikomeye cyane kandi Imana Data wa twese yagiye ibana nawe ngira ngo hari nk'indirimbo muzi yaririmbye ivuga ngo ndanyuzwe mu mutima wanjye mfite indirimbo ibihumbi hari nshaka kuvuga ngo nta kindi nshobora kuvuga usibye kugushima ya hanyuma rero inkuru yakomeje igira iti uyu muhanzi kazi wamamaye mu ndirimbo zirimo nka ndanyuzwe amaze iminsi ararikira abafana be n'abakunzi b'umuziki w'igitaramo iki gitaramo cyihariye mu rugendo rwe rw'umuziki kuko ari kimwe mu byo agiye gukorera hanze y'u Rwanda ariko kandi agaragaza ko muri uyu mwaka ndetse no mu ntangiriro z'umwaka 2025 ashaka gushyira imbaraga cyane mu bitaramo bigamije kwiyegereza abafana be yabwiye yaganiriye n'igitangazamakuru kimwe gikorera no ku butaka bw'u Rwanda ko muri kiriya gitaramo azifashishamo umuhanzi umwe ndetse n'itsinda rya TF4G yamaze gutangaza ari kugeza yatangiye gutangaza yamaze gutangaza ati kugeza ubu navuga ko nzakorana n'itsinda ndetse n'umuhanzi ariko we nzamutangaza mu kwezi kwa 9 mu gihe hazaba habura ukwezi kumwe nkakora igitaramo gusa bizaba ari nka surprise kuri njye kuko uwo muhanzi ari hariye mu rugendo rwanjye reka tuvuge tuti mukobwa wacu komeza kugira amahirwe komeza kugira amahirwe rwose cyakoze icyo ntabura kubabwira nuko yavuze kuri iri tsinda rya TF4G risanzwe rikorera ibitaramo mu Bufaransa no mu Bubiligi rigizwe no mu Bubiligi rigizwe n'abarundi n'abanyarwanda barimo nka DJ wamamaye mu itsinda rya Kesho Band uyu musore yakoranye cyane mu bihe bitandukanye na Mani Marte aho yacurangaga guitar bass ati n'abarundi n'abanyarwanda babarizwa hano mbese bihurije hamwe nibo bacurangira abahanzi bose hafi ya bose baza mbere n'itsinda baza mbese n'itsinda ryitwa TF4G nibo tugiye gukorana nibo bashyitsi banjye akaba ari nabo ba mbere tuzakorana
Dive ucuranga gitari muri ritsinda yabwiye iki gitangazamakuru kimwe ko bihurije hamwe nk'abanyamuziki mu rwego rwo gufasha no korohereza abahanzi bo mu Burundi n'abo mu Rwanda bataramira cyane cyane mu bihugu by'Ubufaransa n'Ububiligi. Hanyuma reka tukubwire ngo wowe muvandimwe ngira ngo ibyo aribyo byose ndaza kubereka kuri iri tsinda rizakorana na Aline Gahongayire ndetse tunabereke n'amafoto ye. Bakunzi ba gospel, reka tubabwire ko mu by'ukuri dukomeje kwifuriza bagenzi bacu ibyiza n'ibyishimo byinshi, kandi iri tsinda naryo dukomeje kurishimira cyane. Kigeretse kuri ibyo, Israel Mbonyi songa mbere, kandi nawe Aline Gahongayire songa mbere. Mwari kumwe nanjye JP kuri Ubugingo TV 1. Reka tubagezeho rero iyi nkuru mu mwanya gato cyane iraza kuba ibagezeho. Ciao ciao. Nawe utamwe ari kumwe na Jean Paul.